cyane. Mbanje kubasuhuza nanabashimira yuko mutajya muhwema gukomeza kwifatanya natwe muri urugendo rwo gukunda ndetse no gusigasira amateka yacu, kandi mukomeza no kudusangiza ibitekerezo byanyu. Amahoro n'imigisha nibyo mbaragije cyane. Njye rero muri kumva ndi Nyirimanzi banza mu ntwarane, Rutamyambi mibisha rushaza mu ibango ry'ubugi, abiyeka amatiyo mubisha mu bivumu ya mushi, abambona bakamura umurego wishima bati nguyu imico myiza barimba mu gitaramo, inkota ityaza izindi, intare muganza utaganzwe, umugabo w'inganzo y'umukingo, nk'abikirango mu mfura, igisate kiranga cya Rugomba ngo imfura yabyirukiye gutsinda. Ubwo rero turi kugenda twegera munsi w'ubukwe Uruyange rwise tembera n'Uruyange. Uruyange twahisemo kubaganirira ndetse no kubataramira kuri bimwe mu bintu byabaye, ari ibigwi, ari amateka cyangwa ibidasanzwe byabereye muri mu rwa Butare kuri ubu Hindizi usigaye witwa Akarere ka Huye. Mbere rero ya gahunda ya tembera n'Uruyange, ni byiza ko by'umwihariko abazifatanya natwe babanza kumenya akarere bagiye kuzamo cyangwa akarere batuyemo, ariko ka Butare kuri ubu kahindi izina kitwa Akarere ka Huye, bamenya umurage, amateka, ibigwi ndetse n'ibyiza kibitseho. Ni muri urwo rwego rero Uruyange twabateguriye igitaramo ku byaranze uyu murwa wa Butare. Tubahaye ikaze. Urakoze cyane gisate cy'iranga cya Rugombangogo. Nanjye ndi ingabo icigatiye icumu ku rugamba rw'ubuzima mbanza mu imbere, ndi ingabo cyane. Reka twakire Indiragutabara Rutajorwa atugezeho byinshi ku mateka ya Butare. Murakoze cyane bene Imana. Nk'uko bivuze, Indiragutabara ya Rutajorwa ninjye nkaba rumeze inganji y'ibigwi, ndi igisore gishamaje. Ubwo kandi nkaba rudakundira ababisha kugoheka ku rugamba, njye urugenda ruheka itsimbiro, sinditera ibitugu nditera agatuza, naho akazi kagoye abavuzi b'amacumu kubwo gukembera umwanzi mu rukubo, nkumva ibico n'ibitsimbanyi byabyo bijujura binyirahira, ngo buriya si uburashi n'uburugano. Si ibyo gusa kandi nivuze wanyebya mu bwana cyambwe, mu mpinga ishyira ibutemera buto bw'abahondogo, nteye icumu cyenda jura araboroga, njye ndagumya ndahonda, umutsinza turabarusha mba ndoga rurenge, ndi mwuzuro cyane. Tugiye kugaruka ku mateka ya Butare, ariko turibanda cyane ku mateka yo mu ibanze kuva ku itangiriro ry'ishingwa ry'ingoma y'u Rwanda kuzamuka. Nituvuga ishingwa ry'ingoma y'u Rwanda turumva Gihanga Ngoma Ijana, ntabwo tujya kureye nk'uko amateka bitugaragariza. Gihanga Ngoma Ijana ni umwami wabayeho muri iyo myaka ya kera, ugereranyije bavuga ko ariho mu mwaka w'igihumbi nk'uko amateka bitugaragariza, cyangwa mbere yaho cyangwa nyuma yaho gato. Ubwo rero Gihanga Ngoma Ijana yagiye agira abagore benshi mu rwego rwo kurushaho kwisanisha n'abandi bari batwaye izindi mpugu zari ziri muri aka gace. Tubibutse yuko igihugu cya Gihanga cyari Kigali, cyakomatanyaga ubutaka buriho u Rwanda rw'uyu munsi ndetse n'ibindi bice birukikije. Gihanga yari yarakoze uburyo bw'ubutegetsi bwo gukora ubwami bw'abami. Yari yarakoze ubwami bw'abami bwari burimo abami batandukanye bagendaga bayobora buri umwe igihugu cye, ariko byose bigahurira ku murwa umwe ariwo Rwanda rwa Gasabo, ariwe waje kuragwa Kanyarwanda Gahima. Impamvu Gihanga Ngoma Ijana muzanyemo nuko ari bugirane isano naho uyu munsi twita Butare. Muri abo bagore yarongoye cyangwa se muri abo bami bari baragiranye amasezerano yo gukora icyo gihugu kimwe, harimo umwami wari uyoboye igihugu cyitwaga Ubungwe witwa Rwamba. Rero umukobwa wa Rwamba witwa Nyiramirangwe akaba yari umugore
wa Gihanga Ngomijana, akaba ari we nyina wa Gashubi, waje kuvaho umuryango w'Abashingo bakomoka ku muhungu we witwa Gashingo. Ubwo rero Gihanga Ngomijana nk'uko byumvikana niwe mwami wa mbere wageze muri ibi bice bya Butare, akaba yaranahabaye kuko yabanje kubana n'uwo mwami witwa Rwamba, bamarana igihe Gihanga aba kwa Rwamba, ndetse ari nawe yaje gushakira uwo mugore we witwa Nyiramirangwe. Igihe cyaje kugira rero Gihanga akenera kuva muri ibi bice bya Butare ngo yerekeze hirya no hino naho arebe uko byifashe, ariko Rwamba akaba yari yaramukunze cyane, yanga ko Gihanga ahava. Gihanga rero nibwo yaje kwirwaza, nibwo yaje kwirwaza, ariko abona nabwo ntago Rwamba ari kubyemera ko yari yaramukunze cyane. Gihanga yari afite ubuhanga bwinshi butandukanye n'ubundi bw'abami bo muri ibyo bihe, cyane cyane ubuhanga mu bijyanye n'ubucuzi. Ariko Gihanga akomeza guhatiriza abwira Rwamba ko arwaye, ngo yarirwaje indwara y'uburagi. Inshuti za Rwamba rero ziramubwira ziti ubwo Gihanga yarwaye ni byiza ko twamurekura akagenda. Nuko Gihanga yaje kuva mu Bungwe yambuka umwogo agana mu Bunyambiriri. Ageze mu Bunyambiriri nibwo ngo yaje kuvumbura inyamaswa, barayirukankana baza kwisanga mu Bunyabungo. Ubwo ariko Gihanga akaba yari yahavanye umukobwa wa Rwamba witwa Nyiramirangwe, bashakanye niwe baje kubyarana umwana witwa Gashubi. Nyuma ya Gihanga Ngomijana rero hamara igihe abami b'u Rwanda batagera cyane muri ibi bice bya Butare. Undi uhagera ni uwitwa Mibambwe Sekarongoro Mutabazi. Mibambwe Sekarongoro Mutabazi ku gihe cye abami bari baragiranye amasezerano na Gihanga yo gukora igihugu kimwe, bari baragiye bigumura bikura muri ayo masezerano, kandi cyari igihugu kimwe kinini kibumbye ubu butaka bwose buri igihugu cy'u Rwanda ndetse n'ubutaka bubukikije. Ubwo ni mu Nkore, Karagwe nayo, Karagwe ariko ntabwo yari irimo, ahubwo yari umuturanyi. Ahubwo wahita ujya mu bihugu by'Ubunyabungo, biriya bice byose byari igihugu cya Gihanga, n'ibindi bice biri uyu munsi muri za Uganda, muri Congo, hose igihugu cya Gihanga cyarahageraga. Rero undi mwami wongera kuhagera ni Mibambwe Sekarongoro Mutabazi, ariko ahagera Rwanda, kubera ko ibyo bihugu muri uko kwica amasezerano byageze ku ngoma y'umwami Ruganzu Bwimba, u Rwanda rusigaranye igihugu kimwe cyonyine ari cyo rwa Rwanda rwa Gasabo, kiganje mu karere ka Gasabo k'uyu munsi n'ibice by'uburengerazuba bw'amajyaruguru ya Rwamagana n'izafunge. Nibwo bafashe umwanzuro rero wo gutangiza kugaruza bya bihugu muhito, ndetse bigeze kuri Kigeli Mukobanya we ashyiraho uburyo bw'uko ibihugu bizajya bigarurwa, bazajya bashyiraho abatware babo. Ko mbere haba igihugu cyabaga gifite umwami agategekera umwami w'u Rwanda, umwami w'u Rwanda ari umwami w'abami. Rero Kigeli Mukobanya ni wese uzana politike nshyashya yo kugira yo gushyiraho abatware. Urumva Mibambwe Sekarongoro Mutabazi nawe yaje biri muri icyo gihe, akaba yari umwana wa Mukobanya, arwana rero n'umwami w'Induga witwa Nkuba. Rero Nkuba ubu ngubu igihugu cye cyari kinini kubwo cyavaga muri ibi bice birimo uburengerazuba bwa Kamonyi, akarere ka Muhanga, Ruhango, Nyanza, ndetse kikaba cyafata n'igice cyo ku karere ka Huye k'uyu munsi, n'ibindi bice bishobora kuba birenga. Ahubwo bararwana, intambara irakomera, ariko ndetse u Rwanda icyo gihe rwatanze n'abatabazi b'abacengeri. Abatabazi b'abacengeri ni umutabazi w'umucengeri yabaga ari igikomangoma cyangwa ari umutwaro ukomeye, akagenda akamena amaraso ye mu gihugu kigiye kurwana n'u Rwanda, ayo maraso ye agatsindira u Rwanda, u Rwanda rukazatsinda icyo gihugu. Nibwo rero habanje gutabara uwitwa Nkoko, akaba yari umuhungu wa Kigeli Mukobanya, atabara mu Nduga,
ariko niwe bibuka gusa, ariko hashobora kuba haragiyeho n'abandi batabazi b'abacengeri benshi batari nk'uko gusa muri iyo ntambara yari ikomeye yitwa muri iyo ntambara yari ikomeye yari ihuje umwami w'u Rwanda Mibambwe Sekarongoro Mutabazi n'umwami w'Induga Nkuba ya Sabugabo. Ariko igihe kiragera Nkuba aratsindwa. Nkuba yari afite ingabo zikomeye zitwaga Ibisiga, ariko igihe cyarageze aratsindwa, icyo gice kiragaruka. Umwe mu bana ba Nkuba witwa Mashira ahungira mu Bugesera. Ahungiye mu Bugesera aragenda abayo, arogera, ndetse aba umupfumu w'umwami witwa Nsorosangano, batazi ko ari umwana wa Nkuba wacikiyeyo, kubera ko iyo babimenya byayaga kumerera nabi ko Nsorosangano yari inshuti cyane ya Mibambwe Sekarongoro Mutabazi. Mwibanze nubwo nyuma baje gusa nk'abagirane ibibazo ubwo Abanyoro bazatera u Rwanda mu gitero cya kabiri, kuko Mibambwe azamwitabaza ati mfasha turwanye Abanyoro. Nsorosangana byange. Abanyoro bari barateye u Rwanda ku ngoma ya Kigeli Mukobanya, Mibambwe Sekarongoro Mutabazi yasimbuye. Ubwo rero tugarutse kuri ibyo bya Mashira, twamenye ko igihugu cye cyageraga muri za Butare, nibwo Mashira yaje kuva mu Bugesera, yaje kuva mu Bugesera bivugwa ko yateje amapfa mu Bugesera. Ntigeze gutera amapfa, baraperereza basanga ngo Mashira ashobora kuba ari we wayateje. Aza mu Rwanda ahunze, ababeshya ko yari asanzwe ari umunyabugesera. Igihe kiragera ndetse Mibambwe aza kumuha ubutware, aba umutoni kwa Mibambwe Sekarongoro Mutabazi, ndetse aza no kumugaruza igice cyo mu Nduga, ariko atazi ko ari umwana wa Nkuba. Mashira bari hajya gutwara, agezeyo rero agumura abaturage baho, arongera arigenga, aba umwami waho. Mibambwe rero arabimenya, niko urugamba rurongera rurarema. Nk'ibisanzwe hagombaga kubaho abatabazi b'abacengeri, habanzayo witwa Gatambira. Gatambira akaba yari umuhungu wa Mibambwe Sekarongoro Mutabazi, ariko Abanyanduga nabo bakaba bari bafite iyo ndasano, bari barayimenye, nabo bohereza umutabazi wo kuzimya ibyago mu Rwanda witwaga Mukoma. Akaba yari umutabazi wo mu Nduga wari uje mu Rwanda. Hari ukuntu nanone nk'ibindi bihugu byabaga bibizi iyo u Rwanda rwatangaga uwo mutabazi w'umucengeri, n'ibyo bihugu byahitaga bimutanga. Rero u Rwanda rwatanze Gatambira, na Nduga ihita itanga witwa Mukoma. U Rwanda rurongera rutanga undi mutabazi, aba umwuzukuru wa Mibambwe Sekarongoro Mutabazi witwaga Mihira. Akaba yari umuhungu wa Gahindiro ka Mibambwe Sekarongoro Mutabazi. Habayo ba Gahindiro benshi, mutaza kumwitiranya na Gahindiro w'umwami, kuko byari biri mu bwiru ko buri mwami wese witwa Mibambwe agomba mu bana be kugira umwana witwa Gahindiro, kuko Mibambwe wa mbere Sekarongoro Mutabazi yaramugize, Mibambwe wa kabiri Sekarongoro Gisanura aramugira, na Mibambwe wa gatatu Sentabyo Mutabazi aramugira, ari nawe waje kuba umwami, ari we Yuhi Gahindiro. Nubwo buryo rero hatabarayo Mihira. Ubwo n'Abanyanduga bakomeje no kohereza abatabazi babo, ariko hakaba hari umusore wo mu Nduga, umugabo wo mu Nduga witwaga Munyanya wa Bihanya bya Sabugabo. Urumva yari nka murumuna wabo wa Mashira cyangwa mukuru wabo, ko yari Mashira ya Nkuba ya Sabugabo na Munyanya wa Bihanya bya Sabugabo. Munyanya rero aza gushwana na Mashira, aza kuza ashikira mu Rwanda, asanga bari kurwana. Munyanya rero nawe yaje kumutabazi mu Nduga, aza kumutabazi atabariye u Rwanda cyane ko yaranavutse, ariko bikomeza kunanirana. Urugamba rurakomera ko Mashira yari yariteguye bihagije, yagiye kwigumura yariteguye. Nibwo muri ibyo umuhungu wa Mashira witwaga Ngoga, ahubwo nawe yatangiye kugaba ibitero mu gihugu cya Mibambwe Sekarongoro Mutabazi, ndetse kimwe kiraza kigera hano mu Nzove munsi ya Nyamweru. Ngoga ya Mashira harandura Kimana Mibambwe Sekarongoro Mutabazi yaraherutse kuhabyarira, bavugaga ko ari cyo gutsinda Nduga. Ababona bikomeje kunanirana, habuze utsinda undi, biremezwa Mashira umwami uganje wa Nduga, ndetse barashyingirana. Mashira arongora umukobwa wa Mibambwe witwaga Nyirantorwa, ariko bivugwa ko ngo yagiye hari inka mu nka yajyanye z'indongoranyo, hari harimo inka y'imitsindo.
rero n'umuhungu wa Mibambwe witwa Gahindiro nawe arongora umukobwa wa Mashira witwa Bwiza, ari bo mujya mwumva mu migani, bwiza bwa Mashira budashira nirongora. Gahindiro akaba yari asanzwe ari inshuti ya Bwiza kuva kera, ariko bagakomwa mu nkokora n'ayo makimbirane yari hagati y'ababyeyi babo. Ndetse Bwiza hari igihe yigeze kurongorwa n'igikomangoma cyo mu Burundi cyitwaga Rugayi. Umutware wo mu Burundi witwaga Rugayi arongora Bwiza, ariko Gahindiro aza kujya aho ngaho mu Burundi, aza kugenda yigiza umugore, azanayo Bwiza, ariko urumva n'ubundi ntabwo yari kumurongora nyine ngo se amushyigikire cyangwa na se wa Bwiza ashyigikire Bwiza. Kuva rero icyo gihe Mashira yongeye kuba umwami, Mibambwe yabyemeye ko yari yabonye ko nta katagize, ariko Mashira yamunaniye, nibwo Gahindiro yahise arongora Bwiza nyine ku mugaragaro, kubera ko byari byananiranye. Rero Mibambwe azongera gutsinda Mashira, nyuma azamutsinda mu buryo bw'amayeri cyane. Nidasubira inyuma yumvise induru rwegereza kwizihira ngabo. None se ubwo Mibambwe yaje gutsinda ate Mashira, ko wumva byari byananiranye? Bisa n'ubundi nk'ibyari mu ndasano zandi, cyangwa se mu bwiru. Buriya hari ukuntu abanyarwanda bizeraga ko Imana hari uburyo yabaga yarateguye ibintu kuva mu ibanze, bo bakamera nk'abari gukina umukino n'ubundi ariko warangije kwandikwa kera, wanditswe na Rugaba. Mibambwe igihe cyarageze aza guterwa n'Abanyoro, kikaba cyari igihugu cyari muri Uganda y'uyu munsi. Bari bafite igihugu cyitwaga Ubunyoro. Abanyoro bari barateye kera ku ngoma ya Kigeli Mukobanya, ndetse Mibambwe ararwana cyane, ari igikomangoma, ari kurwana n'ikindi gikomangoma cyo mu Bunyoro cyitwaga Cwa rya Nyabwongo. Biza kurangira icyo gihe Abanyoro baratsindwa. Ariko byari byasabye amayeri menshi, ndetse Mibambwe icyo gihe Abanyoro akiri igikomangoma bamurashe umwambi mu gahanga, ava amaraso, ariko ayo maraso avuye yarayabatera. Bavuga ko ayo maraso ariyo yatsindiye u Rwanda. Icyo gihe yari akiri igikomangoma, yitwaga yari akitwa Sekarongoro. Ndetse kuva icyo gihe nibwo bahise bamwita izina rya Mutabazi, amaze gutera ayo maraso Abanyoro. Cwa arahunga, ariko icyo gihe se wa Cwa witwa Nyabwongo ndumva ari yarahaguye. Cwa rero aragenda ajya mu Bunyoro, arisukanya, aravuga ati ngomba kuzagaruka nkihorera. Nibwo Cwa yagiye agarukana n'ingabo nyinshi. Cwa amaze kugarukana n'ingabo nyinshi, Mibambwe yohereza abatasi bo kumutatira nimba koko ari ku rwego rwo kuba yatsinda Cwa, ariko bamubwira ko ngo Cwa yazanye ingabo zikomeye cyane. Mibambwe ingabo za Cwa zari zikomeye, kubera ko abami bo mu majyaruguru bose zari zarabamaze kandi zabicaga nabi bo mu bihugu byari mu majyaruguru y'u Rwanda. Abatasi baramubwira ati shaka uburyo ubigenza. Nibwo yarabanje kwitabaza abami bari bamukikije, harimo umwami witwaga Kimenyi Shumbusho, icyo gihe yayoboraga Igisaka, ndetse na Nsoro Sangano wayoboraga Ubugesera. Ubwo ni Kimenyi wa kabiri Shumbusho, ko Igisaka cyagize ba Kimenyi bane. Hari Kimenyi wa mbere Musaya wayoboye Igisaka mu gihe u Rwanda rwayoborwaga na Nsoro Samukondo na Ruganzu Bwimba. Hari Kimenyi wa kabiri Shumbusho wayoboye Igisaka mu gihe u Rwanda rwayoborwaga na Mibambwe Sekarongoro Mutabazi. Hari Kimenyi wa gatatu Rwahashya wayoboye Igisaka mu gihe u Rwanda rwayoborwaga na Kigeli wa kabiri Nyamuheshera. Hari na Kimenyi wa kane Getura wayoboye Igisaka mu gihe u Rwanda rwayoborwaga na Cyilima Rujugira n'umuhungu we Kigeli Ndabarasa. Hanyuma Bugesera nabwo bwagize ba Nsoro bane. Hari Nsoro wa mbere Bihembe wayoboye Bugesera mu gihe u Rwanda rwayoborwaga na Ruganzu Bwimba na Cyilima Rugwe. Hari Nsoro wa kabiri Sangano wayoboye Bugesera mu gihe u Rwanda rwayoborwaga
na Mibambwe Sekarongoro Mutabazi, hari Nsoro wa gatatu Nyabarega wayoboye Bugesera mu gihe u Rwanda rwayoborwaga na Yuhi wa gatatu Mazimpaka, hari na Nsoro wa kane Nyamugeta, ari nawe mwami wa nyuma w'Ubugesera yatsinzwe na Mibambwe Sentabyo Mutabazi. Yego, hanyuma rero ubwo ngubwo yitabaje abo bami b'ibyo bihugu ariko baramutsembera. Mibambwe niko gufata abaturage n'inka n'ibyari mu gihugu byose, anyura kwa Mashira umukwe w'Ahunga, icyo gihe yarabaye umukwe, twabonye ko yari yararongoye umukobwa we, yerekeza mu Bunyabungo ahayoborwaga n'umwami witwaga Muriramuhoyo nimba ntibeshye. Ubwo rero Abanyoro bageze mu Rwanda basanga ntahari, babaza Nsoro Sangano, kubera ko buriya abami b'i Bugesera bavaga indimwe n'abami b'u Rwanda, bose bakomokaga kwa Gihanga Ngoma Ijana. Abami b'i Bugesera bakomokaga ku witwa Muhondogo, akaba umuhungu wa Kanyabugesera Mugondo wa Gihanga Ngoma Ijana, mu gihe abami b'u Rwanda bo bari Abasindi, bakomokaga kuri Yuhi Musindi wa Kanyarwanda Gahima ka Gihanga Ngoma Ijana. Abami b'i Bugesera bo bakaba Abahondogo, bose bagakomoka mu muryango mugari umwe w'Abanyiginya. N'ubwo buryo rero babajije uwo Nsoro Sangano, ajya kubabereka ngaho mwene wabo yahungiye, ariko bageze mu ishyamba rya Nyungwe y'uyu munsi barahamwisha, ariko yaberetse inzira. Mibambwe rero aho yari ari mu Bunyabungo aza kugirana ibibazo n'umwami w'Ubunyabungo. Ndi kugira nze kugaruka ukuntu yaje kugaruka akica Mashira. Agirana ibibazo n'umwami w'Ubunyabungo, biba ngombwa yuko avuga ati nta kundi ndi bubigenze. Uti byagenze gute? Icyo gihe inka ya Mibambwe Sekarongoro Mutabazi yarwanye n'inka ya Muriramuhoyo, iya Mibambwe inesha iya Muriramuhoyo. Nibwo Muriramuhoyo yarakaye ati, n'abantu be bararakara bati muje iwacu kwadukubitira. Bafata haba imirwano n'ingabo za Mibambwe, ndetse umugabekazi Nyiramibambwe Nyabadaha arahagwa, nyina wa Mibambwe Mutabazi Sekarongoro. Icyo gihe banafata ingoma Ngabe Rwoga bajya kuyinaga mu Kivu, Abanyarwanda bayikuramo. Abanyarwanda babona nta bundi buryo, bagomba kugaruka i Rwanda byanze bikunze. Nibwo bagarutse basanganirwa na za ngabo z'Abanyoro zari zarabakurikiye. Abanyarwanda bagombaga kugira umutabazi byanze bikunze. Icyo gihe yabaye forongo rya Mibambwe Sekarongoro Mutabazi. Abanyoro bamwiciye mu gishanga, ntabwo ndi kwibuka izina ryacyo neza, gusa ni muri Nyamasheke y'uyu munsi. Hanyuma ariko ingabo z'Abanyarwanda zitangira kurwana n'aba Banyoro. Hari tekinike cyangwa se uburyo u Rwanda rwari rwarakoresheje imbere kugira ngo rutsinde Abanyoro. Mu gitero cya mbere cyabaye ku ngoma ya Mukobanya, rwafashe inzu. Abanyarwanda bafashe inzu barazisambura, yasakaro bayirunda hamwe, birirwa bayizenguruka. Bigeze nijoro bacana umuriro, bavuza n'induru. Abanyoro bagira ngo Mibambwe bagira ngo icyo gihe Mukobanya yungutse izindi ngabo, bakwira imishwaro. Rero no muri icyo gitero cya kabiri Mibambwe yababwiye ayo mayeri, barayakoresha. Abanyoro still baza kugira ngo Abanyarwanda bungutse andi maboko. Niko rero Abanyoro bahise bakwira imishwaro, bigabanyamo ibice bibiri. Igice kimwe kizamuka za Nyamasheke, ari nacyo cyahuye na Forongo, ikindi kinyura muri Nyungwe kiraza kigera muri za Nyaruguru. Ndetse icyo gihe abo banyuze muri Nyungwe bagera muri Nyaruguru babuze inzira ibasubizayo, bakomeza kuhatura. Igihe kirashira, bigeze ku mwami witwa Mazimpaka abaremamo umutwe w'ingabo wita Indara. Indara byaturutse kuba bararaye mu Rwanda bakabura inzira ibasubizayo. Naho wa Murari wazamutse muri za Nyamasheke, niwe wari unarimo umwami wabo Cwa. nawe ingabo za Mibambwe zaje kumutega
ziramwica, abanyoro baba baratsinzwe ntibongera gutera u Rwanda. Mibambwe rero mu gutahuka ava mu Bunyabungo, urumva yaramaze no gutsinda abanyoro, niho yaje asanga igice kimwe cy'igihugu cye kigaruriwe na Kimenyi-Shumbusho, ko Kimenyi-Shumbusho yaraguye Gisaka kiraza kigera ku mugezi wa Nyabugogo. Bivuga ko hahandi u Rwanda rwari rwaratangiriye ya Gasabo n'Ubwanacyambwe, Mibambwe yasanze atakibifite. Gisaka kizabigumana, bizagaruka ku ngoma ya Kigeli Nyamuheshera, nibwo hazagaruka Ubwanacyambwe, ariko Ubuganza bwose ntabwo buzagaruka neza ku ngoma ya Cyilima Rujugira. Ubwo rero Mibambwe mu kugaruka, kuko urumva igihugu cye cyari cyaranatwawe, yaje aje kwakirwa na Mashira azi ko aje kumwakira nka sebukwe. Ingabo za Mibambwe rero zihita zimufata, Mashira baramwica, ko n'ubundi twabonye ko ntago byari ukwagura, ahubwo byari ukugarura cya gihugu cya Gihanga. Mashira rero nibwo yaje gutanga n'ingoma ye ya Nduga ifatwa gutyo. Twabonye ko ari no yari irimo ibi bice bya Butare. U Rwanda ubwo navuga igice cyatangiye ari umurwa w'u Rwanda rugari, ari cyo cya Gasabo. Ntago Mibambwe yari akigifite, ahubwo yahise afata ibice biri mu majyepfo y'uyu munsi, ubwo ni nk'akarere ka Kamonyi, Muhanga, Ruhango, Nyanza, ni ibice by'akarere ka Huye, kuko urumva yari amaze gutsinda umwami waho witwaga Mashira. Mibambwe rero aba umwami watuye muri ibi bice, ariko agerageza no gukomeza kwagura igihugu mu majyaruguru. Tukiri kuri Butare, undi mwami wahageze ni umuhungu wa Mibambwe n'ubundi, Sekarongoro Umutabazi, umuhungu we witwa Bihigahima. Yahageze arwana n'Ubungwe agira ngo nabwo bugarure, bakomeze bagaruze cya gihugu cya Gihanga, kuko bari bafashe umwanzuro w'uko bagomba kukigaruza umuheto, amasezerano yari yanze. Arwana rero n'umwami w'Ubungwe witwa Samukende. Samukende akaba yari we mugabo wa Benginzage, we bakunze kwita Nyagakecuru. Bakaba bari batuye kuri uriya musozi wa Huye hejuru, ariko ingabo za Samukende zitsinda ingabo za Bihigahima. Abapfumu rero ba Bihigahima bamubwira ko umuntu uzabatsindira Ubungwe ari umunyiginya uzavuka ku Benengwe. Ubwo yahise akora iki? Yahise Nyagakecuru yari afite murumuna we witwaga Nyankaka. Bihigahima yahise amurongora, ariko akimara yaramurongoye, bakora ubukwe, ariko ntiyamutera inda, ahubwo ahita amwohereza kwa Samukende. Ageze kwa Samukende rero aza gusama inda. Iyo nda akimara kwisama ahita agaruka kwa Bihigahima. Umwana waje kuyivukamo rero azaba umutabazi w'umucengeri mu Bungwe. Ku ngoma y'umwuzukuruza wa Bihigahima nibwo Ubungwe buzagaruka, ariwe Mutara Semugeshi. Na undi mwami wageze muri Butare ni Ruganzu Ndori. Yahageze arwana. Icyo gihe Samukende nibwo yatanze Ruganzu Ndori, ndetse anatsinda Nyagakecuru aramwica, ariko Ubungwe ntibwagaruka burundu, kuko umuhungu wa Samukende na Nyagakecuru witwa Rubuga yakomeje ingoma yabo. Ariko Ruganzu Ndori, twibuke ko Ruganzu Ndori niba mubyibuka, yabanje kubundira Ikaragwe kubera amakimbirane yari ari hagati ya se na bene se. Mu kuva Ikaragwe rero yaje asanga igihugu cye cyarigabijwe n'abahinza bagiye batandukanye. Igice cya Nduga ya ruguru cyarafashwe n'umuhinza witwa Mateke, ariko akanagira wa mugambi n'ubundi wo gukomeza kugarura cya gihugu cya Gihanga. Yica Mateke, waramanuka muri Butare, aho icyo gihe hari hafite abahinza benshi bari bafite impugu zaho babanze kuyoboka. Hari umuhinza witwaga Nyaruzi rwa Haramanga wari utuye aho bita Imakwaza. Ruganzu Ndori we yamutsinze yitwa mu Mukindo wa Makwaza, ni mu karere ka Gisagara k'uyu munsi. Araza agera hano hubatse kaminuza y'uwari uyu munsi yari hatuye umuhinza witwa Mandahande, aramwica kugira ngo avire Ruhande rimwe. Arangije yica umuhinza witwa Gisurere w'Isuti. Abo bose bari muri ibi bice bya Butare y'uyu munsi, ariko Gisurere we ngira ngo ni mu Bunyambiriri, kubera ko
ni muri Nyamagabe y'uyu munsi. Hanyuma Ruganzu Ndori ateranya Agakecuru aramwica, ariko ingoma y'Ubungo yo ntiyagaruka neza. Nibwo Ruganzu Ndori yavuye muri ibi bice bya Butare akomeza mu Bunyabungo. Umuntu wari waratumye u Rwanda rumera nk'uruzima, wabigizemo uruhare runini, ni umwami w'Ubunyabungo witwa Nsibura. Ariko ahantu byari byaraturutse umuzi wabyo waturutse kuri ya nka twigeze kubona ya Mibambwe Sekarongoro Umutabazi yarwanye n'inka ya Muriramuhoyo. Byararwanye, twamenye ko byarwanye inka ya Mibambwe igatsinda ya Muriramuhoyo, ndetse bakarwana, ariko ingabo za Muriramuhoyo zikica nyina wa Mibambwe ari we Nyiramibambwe Nyabadaha. Mibambwe rero yaje kugaruka mu Rwanda amaze kwisuganya, asubira nawe aravuga ati ngomba kwihorera. Afatanya n'umwami wari wimye mu Bugesera witwaga Muhoza. Ubwo ni Muhoza ariko utari Muhoza wo mu Gisaka, hari Muhoza wo mu Gisaka mwene Ruregeya, hari na Muhoza wo mu Bugesera mwene Sorosangana. Rero afatanya na Muhoza baragenda bica Muriramuhoyo, ndetse baranihorera, basigaza umugore umwe wari utwite. Uwo mugore wari utwite rero inda ya Muriramuhoyo bamuzana mu minyago mu Bugesera. Umwana rero waje kuvuka muri iyo nda, bari banze kwica umugore, ko mu Rwanda ntabwo bicaga abagore n'abana mu ntambara, ibyo cyaraziraga. Uwo mwana niwe iyo nda niyo yaje kuvamo Nsibura. Nsibura amaze gukura amenya amakuru yose, asubira mu Bunyabungo, aragenda arongera ashinga ingoma yabo. Nsibura amaze gukura niwe avuze ati nanjye ngomba kugaruka kwihorera. Afatanya na Nzira ya Muramira n'ibikomangoma na Bamara, wari igikomangoma mu Rwanda, wari wigumuye kuri Ndahiro Cyamatare. Kubera ko Ndahiro Cyamatare yima ingoma, ibikomangoma byabaye nk'ibyicamo amatsinda abiri bene Yuhi Gahima. Itsinda rimwe ryari ririmo Ndahiro Cyamatare na Karangana na Gacu na Nyabunyana na Binama bene Yuhi Gahima bashyigikira Ndahiro Cyamatare. Irindi tsinda ryari ririmo Juru, Bamara, Mutezi na Bwimba bene Yuhi Gahima, nabo bari ku yindi side yarwanyaga umwami Ndahiro Cyamatare. Ariko uruhande rwari ruriho Juru nabo bene se bandi rugenda rucika intege, ko Juru yabanje kwicwa. Amakuru atanzwe n'umusindi w'umusigi witwaga Minyaruko ya Nyamikenke, yajyaga kwa Juru akabajijisha ko ari umuyoboke, ariko ari umuyoboke wa Ndahiro. Aza gutanga amakuru rero, Juru aza kwicwa yaje gutanga ibibanza mu Gatsata. Yego. Hanyuma Mutezi wa Yuhi Gahima nawe wari warigumuye, baza kuvuga bati, Mutezi aza kubwira ku ruhande rwa Ndahiro Cyamatare ati muzane umuntu turwane, nanjye nze igice kiri butsindwe kiri buze kwemera ko gitsinzwe giharira ikindi. Nibwo haza uwitwa Mugobe wa Ngwije wakomokaga kwa Ndoba. Ni Mugobe wa Ngwije yacyenge cya Nyakesa cya mukobwa wa Ndoba w'umwami. Hanyuma bararwana, ariko Mugobe wa Ngwije atsinda Mutezi aramwica, ariko nabwo kwa uruside yari iriho Mutezi yanga kuyoboka. Habasigaye babiri bigumuraga, Bamara na Bwimba. Hari babwimba benshi mutabyitiranya, hari Bwimba w'umwami Ruganzu Bwimba mwene Sorosa Mukondo, hari Bwimba bwa Kigeli Mukobanya, hari n'uwo Bwimba bwa Yuhi Gahima. Byari uburyo bwo kugaruka ku mazina. Abanyarwanda barabikundaga kugira ngo amazina adatakara. Bwimba rero nawe yaje kwicwa kubera ko Ruganzu Ndori yarabundiye Karagwe. Bwimba yaje kujyayo agiye gusura mushiki wabo Nyabunyana wari warashatse, yo ari nawe wari warabundishije Ruganzu Bwimba. Ruganzu Ndori icyo gihe yari akiri igikomangoma. Umwami wa Karagwe icyo gihe yitwaga Karemera Ndagara ya Ruhinda. Ariko agezeyo bamubwira ko Ndora adahari, hari aho yagiye. Ageze mu nzira Nyabunyana yohereza bamwica, baramwica. Bamara rero abonye asigaye wenyine, nibwo yahise yitabaza umwami w'Ubunyabungo, yego, witwaga Nsibura. Nyebunga yari afitiye bifu u Rwanda, yagombaga rero gukora icyo ari cyo cyose kiza gutuma ahateza ibibazo. Ndetse bifashisha n'undi mwami w'Ubugara witwaga Nzira, akaba yari umuhungu wa Muramira. Ubugara cyari igihugu kiri mu majyaruguru
y'u Rwanda no mu bice bigera muri Uganda y'uyu munsi, baraza nibwo bishe Ndahiro Cyamatare. Icyo gihe Ruganzu Ndoli yari yarabunze, icyo gihe u Rwanda rwamaze imyaka 11 nta mwami. Ndoli rero mu kugaruka nibwo yagiye guhera kwa Nzira, aragenda yica Nzira ya Muramira, ni araza anarwana n'abahinza bose bari barafashe ibice biri mu majyepfo y'uyu munsi, arabatsinda. Arangije akomereza mu Bunyabungo, asanga Nsibura yaratanze, biramubabaza kuko yumvaga ashaka kwihurira kuri Nsibura. Yica nyina wa Nsibura witwaga Nyiransibura nyine. Arazamuka ajya ku Ijwi, atsinda abahinza baho. Atsinze abahinza baho, akomereza mu bice bya za Buhunde, ararwana. Ariko ubwo twebwe icyo twashakaga kumenya niwe yarageze i Butare, ariho hatuzinduye kuvuga amateka yaho. Ni bahe bami b'u Rwanda bahagize bigwi ki. Tuzongera kubona rero Mutara Semugeshi, umuhungu wa Ruganzu Ndoli. Mutara Semugeshi Muyenzi nawe azahagera, arwana na Rubuga rwa Samukende, ari nabwo Binama bya Yuhi Gahima yabaye umutabazi mu Bungwe. Binama bya Yuhi Gahima ni wa mwana wari waravutse kuri Samukende na Nyankaka. Ariko iyo umwana yakuriraga mu rugo rw'umwami cyangwa se no mu rugo rw'undi muturage wese, ntibitaga ngo ntafite amaraso ye. Yabaga ari umwana wo muri uwo muryango. Byakundaga kuba kuko bivugwa ko na Mukobanya ubwe atari umwana wa Cyilima-Rugwe, amahirwe menshi atari umwana wa Cyilima-Rugwe mu buryo buri biological, yari umwana wa Nsoro Bihembe, umwami w'Ubugesera. Ariko kubera ko yakuriye kwa Cyilima-Rugwe, indagu zimufata nk'abana n'ubundi ba Cyilima-Rugwe, aza no kwima ingoma. Ko icyo gihe Mukobanya yima ingoma, umuvandimwe we witwa Karimbi yaranamurwanyije avuga ati wowe uri umunyabugesera, ntabwo uri umunyarwanda. Ariko icyo gihe kubera ko wabaga warakuriye mu rugo, wabaga nawe umwana mu rugo, ndetse indagu zikagufata nk'abandi bana b'uwo mugabo. Ndetse na Rutarindwa rwa Rwabugiri na Muhigirwa nabo niko byari bimeze. Ntabwo bari abana ba Rwabugiri mu buryo buri biological, ariko kubera ko bari barakuriye kwa Rwabugiri, indagu n'ubundi zabafataga nk'abana ba Rwabugiri. Niko byari bimeze. Rero Semugeshi Muyenzi niwe waje gusubira muri ibi bice, aragenda noneho ari we watsinze Rubuga rwa Samukende, ndetse anigarurira ingoma y'Ubungwe, arayigarura. Ntago ari ukuyigarurira, ni ukuyigarura kuko yahoze mu gihugu Kigali cya Gihanga. Turaje dukomeze. Kigeli Nyamuheshera rero wasimbuye Mutara Semugeshi Mibambwe Gisanura. Kenshi ntabwo bakunze kugera muri biriya bice. Hongera kugera Yuhi Mazimpaka, ahashinga ingabo. Twabonye ko yahakoze umutwe w'indara, ariko uwongera kuba muri biriya bice cyane ni Cyilima Rujugira. Icyo gihe ntabwo ariko wenda yahabaye cyane mu buryo bwe nkawe, ahubwo ingabo ze zarahabaye cyane igihe yari ari mu ntambara n'ibihugu bine. Cyilima Rujugira se byagenze bite? Ibyo bihugu bine barwanye ni nkuru ki? Ducire ku mayange. Icyo gihe Cyilima Rujugira amaze kwima ingoma, yari umwami uganje, kuko icyo gihe u Rwanda cyari igihugu kinini, ndetse cyari igihangange mu bihugu byose byari bigikikije. Nibwo rero ibihugu bine byaje kwiteranya, biravuga biti reka dutsinde iki gihugu. Ariko Cyilima Rujugira akoresha uburyo nta gasantimetero na kamwe, nta butaka na bumwe ubwo u Rwanda buzigera bujya kuri ibyo bihugu, ahubwo nibireba nabi azakomeza kugarura cya gihugu cya Gihanga. Byari Indorwa yayoborwaga na Gahaya wa kabiri Muzora, hakaba Bugesera bwa Nsoro wa gatatu Nyabarega, hakaba Gisaka cya Kimenyi wa kane Getura, n'u Burundi bwa Mutaga wa gatatu Sebitungwa. Cyilima Rujugira yari afite abahungu benshi, ko bivugwa ko yabyaye abahungu bagera mu 100.
aribo bise abatangana ba Rujugira, ariko hakabamo bari bakomeye cyane banafite imitwe y'ingabo nka Sharangabo wayoboraga umutwe w'ingabo witwaga Bakemba, ari nawe wari umutwe wahoze ari uwase wari warabyirukanye na Cyilima Rujugira. Yimye ingoma awugabira umuhungu we Sharangabo arawutwara. Ndabarasa wayoboraga Ababito, by'umwihariko mu Babito hakabamo itorero ryari rikaze cyane ryitwaga Urukatsa, ryayoborwaga n'umuhungu wa Ndabarasa witwa Semugaza, ariko nanone akariyoborana na Gatarabuhura nawe wari umuhungu wa Ndabarasa. Hakaba Rugiramahe rwa Rujugira wayoboraga Nyaruguru, hakaba na Gihana cya Rujugira wayoboraga Barima. Ubwo rero n'indi mitwe y'ingabo myinshi. Cyilima Rujugira abonye ibihugu bine bimaze kumuterera rimwe, urumva yari afite abahungu benshi bo kurwana, yari afite ingabo nyinshi, ariko yarabanje aravuga ati twebwe Abanyarwanda tugomba kurinda inkiko z'igihugu cyacu ku buryo nta muntu uzatwinjirira, nta muntu uzatuvogera. Nibwo yazanye ibyitwa ingerero, buriya niwe wabishyizeho. Abanyarwanda runaka bakagenda bakajya ku nkiko z'ibindi bihugu, bakajya bagemurirwayo bakahaguma ku buryo nta gihugu kizarenga kinjira mu Rwanda. N'ubwo buryo rero yahise afata ingabo za Sharangabo twabonye zitwa Bakemba, arazibwira ati mwebwe mujye ku ruhande rw'Igisaka muzarwane, ahubwo munagarura ibice by'igihugu cya Gihanga. Ndabarasa rero ayobora Ababito n'indi mitwe y'ingabo myinshi yari kumwe nabo. Akagira n'umutware w'ingabo bafatanyaga witwa Kamari, ka Gahurire, ka Gahondogo, ka Muyango wa Makara. Hanyuma barwana n'Indorwa. Hanyuma ingabo za Ndabarasa urumva yazishinze Ndorwa, izashanga bazishinga Igisaka, izindi zari mu gihugu yasaga nk'uyoboye. Aravuga ati twebwe tugomba kurwana n'Ubugesera, ariko afata indi mitwe myinshi ayishyira ku nkiko z'u Burundi, cyane ko u Rwanda n'u Burundi byari bifite inkiko ndende. Zimwe mu ngabo zari ku nkiko z'u Burundi harimo Abarima ba Gihana cya Cyilima Rujugira, harimo Indirira cyangwa se Indirira Rugamba za Muciye wa Yuhi Mazimpaka, harimo Abadahemuka ba Rubona rwa Rusimbi, harimo Nyaruguru za Rugiramahe rwa Rujugira, harimo Nyakare za Nkoko, harimo Ababanda za Nyarwaya rwa Yuhi Mazimpaka, harimo Indara za Rwasamanzi rwa Mukungu wa Yuhi Mazimpaka, ko twabanye ko Indara ahanini zari zigizwe na ba Banyoro bari barasigaye mu Rwanda muri cya gihe cya kera cya Mibambwe Sekarongoro Mutabazi. Harimo Abashumba za Kimanuka cya Ndabarasa nawe wari ukiri Igikomangoma mwene Cyilima Rujugira, harimo Imvejuru za Byavu bya Buhura bwa Sesonga ya Makara. Nuko batangira kurwana. Bavuga ko igitero cya mbere cyavuye mu Burundi kije mu Rwanda cyari kiyobowe n'uwitwa Budengeri ubundi akaba yari umuhungu akaba yari inshuti ya Bicura bya Rwaka rwa Yuhi Mazimpaka. Bicura bya Rwaka ni umunyarwanda wari wararwaniye ingoma mu Rwanda, ariko aratsindwa ahungira mu Burundi. Ahungiye mu Burundi urumva yari afite iyo nshuti yitwa Budengeri, rero yaje mu igitero cya mbere gihura na za ngabo zitwa Indirira Rugamba, bararwanira mu gishanga cya Runyinya, ku buryo ahantu barwaniye n'ubu bahita ngo ku mazi atukura kubera ukuntu amaraso yivanze n'amazi cyane. Ariko hagera igihe cy'abatabazi, nibwo u Rwanda rwaje gutanga abatabazi barimo bitwa ba Gihanda cya Cyilima Rujugira, barimo ba Rubona rwa Rusimbi, barimo bitwa Ntabyera. Icyo gihe n'u Burundi bwagize abatabazi bohereza mu Rwanda, barimo witwa Kivumajoro cya Mwambutsa, barimo n'umwami Mutaga Sebitungu bwe nawe yaguye mu Rwanda, aje kuzimya ibyago by'abatabazi bo mu Rwanda bari baratabaye mu Burundi. Akaba ari n'undi witwaga Rurinda rwa Gakamba nawe waguye muri iyo ntambara mu buryo bwa gitabazi, ariko ngo ubutabazi bwe
amateka tuvuga ko nta gaciro kanini bwigeze bugira, ko Rulindo ngo ni wa wundi wishe Gihana cya Rujugira, amaze kwica Gihana cya Rujugira amwiyahuriye hejuru, ubutabazi bwe ntibwagira agaciro kubera ko Gihana we yari yagiye nk'umutabazi mu gihe we yarishwe mu gihe Rulinda yiyahuye. Ni ubwo buryo rero Burundi bwaratsinzwe, ndetse igice cyitwa Ubuyenzi kiba u Rwanda, ni mu karere ka Nyaruguru. Ariko izo ngabo zose inyinshi zikaba zari zifite ibirindiro muri Butare y'uyu munsi. Nyinshi ko nureba ahantu zari zigiye zikambitse, hari mu cyahoze minsi yashize cyitwa Prefecture ya Butare. Izo ndirira za Muciye wa Mazimhaka, abo badahemuka ba Rubona rwa Rusimbi, abo bashumba ba Kimanuka cyanda barasa wa Rujugira, abo babanda ba Nyarwaya rwa Mazimhaka, izo ndara za Rwasamanze rwa Mukungu wa Mazimhaka zarahitwa Buhanga ndara muri Gisagara y'uyu munsi. Niwe mwami rero wongeye kugaruka muri ibi bice, ariko wenda mbabwiye kuri iyo ntambara y'ibyo bihugu bine byarangiye byose, ahubwo abami babyo bose babiguyemo uretse Kimenyi Getura, ari umwami w'Igisaka, ari umwami w'Indorwa Gahaya Muzora yayiguyemo, ari umwami w'Ubugesera Nsoro Nyabarega yayiguyemo, ari n'umwami w'u Burundi Mutaga Sebitunga nawe yayiguyemo. Niho rero hahise hava n'imvuga ivuga iti u Rwanda ruratera ntiruterwa, kubera ko ibyo bihugu byararuteye ariko birabinanira kuba byarumerera nabi, ubwo u Rwanda bari rwo rugenda runagarura bya bice byahoze no ku gihugu cya Gihanga kinini. Nuko ubwo rero undi mwami uza kugera muri biriya bice ni Kigeli Ndabarasa. Birumvikana we yarahageze akiri igikomangoma, ko yabanje kurwana ku nkiko y'u Burundi mbere y'uko se amuha kujya kurwana ku nkiko y'Indorwa. Mibambwe Sentabyo wenda we nta mateka menshi afite, ko Mibambwe Sentabyo nta gihe kinini yamaze ku ngoma, ariko yari umwami w'umurwanyi cyane, ku buryo mu myaka mike yamaze ku ngoma yagaruye Ubugesera, ndetse anafata n'ingoma ngabe yabwo yitwaga Rukomba amazi. Iyo wafataga igihugu akenshi, nako ni hafi ya buri gihe, wagombaga no gufata ingoma ngabe yacyo kugira ngo wemeze kuko kugifasha. Yuhi Gahindiro ingabo ze zizaharwanira muri ibi bice bya Butare na Gikongoro zirahagera, ko muri ibyo bihe nibwo ingabo za Nyaruguru zari ziyobowe na Senyamudigi wa Bideri bya Nyarwaya rwa Mazimhaka, zari zirinze ku nkiko yari muri ako gace k'Ubuyenzi, zaje gutsindwa n'ingabo z'u Burundi. Icyo gihe zayoborwaga na Ntare Rugamba, ariko Yuhi Gahindiro ahita yohereza undi mutware w'ingabo witwa Nyarwaya Nyamutezi mwene Mbyaye ingabo yansigaye agakombe ka Mazimhaka, aragenda arwana n'ingabo z'u Burundi zari zarahafashe, arongera arazihambura. Nyarwaya Nyamutezi yari afite uburyo budasanzwe bwo kurwana, yari afite by'umwihariko itorero ryitwaga Abahebyi ryarwanishaga inkota gusa, nta muhebyi wasubiraga inyuma. Iyo yasubiraga inyuma mugenzi wawe yahitaga kwica. Nyarwaya Nyamutezi rero akayobora izo ngabo, ariko no muri za ngabo zindi twabonye zitwaga za abo Barima, abo Baki bari bafite ibirindiro muri Butare y'uyu munsi. Rwabugiri nawe ariko Gahindiro we yari yaranahatuye, yatuye i Nyanza. Ni nawe ndumva ari nawe mwami wa mbere waje gutura i Nyanza, hari niba ntibeshye. Yatuye muri biriya bice bya Nyanza ku Mukingo, ndumva yari afite urugo n'Imurinja. Ubwo ni naho byavuye kugira ngo n'abo Yuhi Musinga kuko nabo batuye muri ibi bice na Mutara Rudahigwa. Ariko ubwo Gahindiro yasimbuwe na Rwogera. Ku ngoma ya Rwogera nibwo habaye igitero cyitwa Rwageta, nacyo Abanyarwanda batsinzemo Abarundi, ndetse kikanagwamo umwana wa Ntare Rugamba ndetse n'umukwe we
ariko icyo gitero kikaba cyari kije cyishyuye indi ntambara yari yarabereye ahitwa ku Muharuro, nayo abarundi bari baratsinzemo abanyarwanda, ndetse ikagwamo bamwe mu batware b'abanyarwanda barimo nk'uwitwa Rugagi rwa Rutabana wari musaza w'umugabekazi Nyiratunga, ndetse n'abitwa ba Kabaka ka Kavotwa ka Sharangabo rya Cyilima Rujugira wayoboraga Bakemba. Abanyarwanda rero mu kubishyura babishyuye mu gitero cya Rwagetana. Cyari igitero ubundi cyari cyagabwe n'abarundi. Mutara Gahindiro yatanze, Mutara Rwogera yimye kigambiriye gufata umurwa mukuru Kigali, ko Kigali yamye n'ubundi ari umurwa mukuru w'u Rwanda, cyane ko niho hari umuzi wabyaye igihugu Kigali cyose buriya. Ariko izina Kigali ryo ryazanywe na Kigeli Mukobanya. Kigeli Mukobanya niwe wazanye izina Kigali, ko yigeze kujya kuri uriya musozi witwa Kigali uyu munsi. Icyo gihe twabonye ko ibihugu byinshi byari byaragiye byivana mu masezerano ya Gihanga yo gukora igihugu kimwe gihuriweho n'ibihugu byose. Icyo gihe rero igihe cyarageze ku ngoma ya Ruganzu Bwimba, u Rwanda rusigarana agace ka Gasabo gusa harimo imirenge mike yo muri Gasabo n'uburengerazuba bwa Rwamagana. Ariko Mukobanya amaze gutsinda umuhinza wayoboraga Uburiza, amaze no gutsinda n'umuhinza wayoboraga Ubwanacyambwe, nibwo yagiye ajya kuri uriya musozi wa Kigali aravuga ati cya gihugu cyari agasozi gato ka Gasabo noneho kimaze kuba Kigali. Rero Kigali hamye rero hari imirwa myinshi y'abami, ndetse ari naho hari ubutaka nakwita butagatifu, kubera ko n'umwami witwa Mibambwe Sentabyo ajya gufata Ubugesera icyo gihe yanabufashe rwose atarabiteguye. Umwami w'u Burundi witwa Ntare wa Kane Rugamba kuko u Burundi nabwo ndumva bwaragize ba Ntare bane, niba nibuka neza. Hari Ntare Rushatsi, Ntare wa kabiri ntabwo ndi kwibuka izina rye neza, Ntare Kivimira na Ntare Rugamba, ariko hari na Ntare wa gatanu niba nibuka neza, ntabwo mbyibuka, nzongera mbaze neza. Ntare Rushatsi yayoboye Burundi mu gihe u Rwanda rwayoborwaga na Mibambwe Sekarongoro Mutabazi. Ntare wa kabiri we yayoboye u Rwanda mu bihe bya ba Ruganzu Ndori, yayoboye Burundi mu gihe u Rwanda rwayoborwaga mu bihe bya Rwanda rwari mu bihe bya Ruganzu Ndori. Ntare wa gatatu Kivimira we yayoboye Burundi mu gihe u Rwanda rwayoborwaga na Mibambwe Gisanura ndetse na Bimazimpaka. Ntare wa kane Rugamba we n'uwo ku gihe cya Gahindiro. Nabwo ariko na Mibambwe Sentabyo nawe yayoboyeho Burundi buyoborwa na Ntare wa kane Rugamba. Nibwo rero wa Ntare Rugamba yari yarafashe ibice by'amajyepfo y'Ubugesera, ariko Mibambwe abona agiye gufata Ubugesera bwose, nibwo yahise avuga ati reka nanjye mfate amajyaruguru y'Ubugesera mukumire ntagere ku murwa wanjye Kigali. Ko Ubugesera mbere bwari igihugu kinini cyageraga mu bice by'u Burundi bw'uyu munsi. Ubwo Burundi bufata amajyepfo, u Rwanda rufata amajyaruguru. Ubwo rero tugarutse kuri ibyo by'abami bageze muri ibi bice bya Butare n'ibikorwa byabo bahagize, twari tubonye Gahindiro, tubonye ko ku ngoma ya Mutara Rwogera naho habereye urugamba rwitwa Rwagetana rwahuje Abanyarwanda n'Abarundi, Abanyarwanda bagatsinda Abarundi. Ndetse bavuga ko icyo gihe ngo nta ngabo yashoboye kuhava ngo isubire mu Burundi. Rwabugiri nawe birumvikana agomba aba yaratuye muri ibi bice, ko Rwabugiri yari anafite umurwa ukomeye cyane, uretse ko wari uri muri Gikongoro ahitwa Ingeri muri Nyaruguru. Icyo gihe Nyaruguru yatwarwaga na Muhigirwa wa Rwabugiri. Yuhi Musinga we birumvikana na Rudahigwa yari atuye. Rudahigwa akaba yari afite umurwa hari Nyanza, akaba yari atuye hari Nyanza mu Rukari. Ndumva ari ibi ngayo nguko uyu munsi twagarutse ku mateka ya Butare mu gihe twitegura urugendo
temberana n'uruyange, aho tuzasura ingoro ndangamurage y'u Rwanda i Huye mu cyahoze cyitwa Butare. Twagarutse rero ku bami bose b'u Rwanda bagiye bahatura n'ibigwi bagiye bahagira, mu rwego rwo kurushaho kubinjiza mu mwuka cyangwa se muri mood ya Butare, no kuzasura kugira ngo dukomeze gusobanukirwa n'amateka y'u Rwanda, twigane kandi dukomeze kumenya byinshi ku mateka yaranze abakurambere bacu. Rero nkaba nakwanzura mbabwira ni Gasani k'u Rwanda akomeze kubasekera, ugubwe neza kandi nyamuneka utazi yava ntamenye yajya. Dukomeze kwigana amateka yacu kugira ngo turusheho gusobanukirwa byinshi byaranze abakurambere bacu.